Mukomeze ntumurekure. Muzishima muri kumwe bakome amashyi. Muzatembera babitegereze babafotore. Muzakina babe abafana. Muzaseka bahekenye amenyo. Muzubaka inzu bayihe iminsi yo gusenyuka. Ntimuzigera mumenya umwanzi n'umukunzi. Uburo buzakurana n'urumamfu. Muzabiba amasaka hameremo urukungu. Umuceri uzakurana n'umunigi, urwiri n'urukembagufa. Wowe tuza ubanze wimenye. Erega uko byasamye siko bihekenya, mukomeze ntumurekure. Bazakubwira impamvu nyinshi zimureka, ibikeho impamvu zimukomeza. Umuyaga nuhuha usanga ukomeye, nibwo urukundo ruzaba rufite impamvu yo gutsinda. Bazakubwira ko mutaberanye, bazakubwira ko atari umwizerwa. Bazifashisha ingero z'ibifatika, bazivange n'ibinyoma, nuba impumyi uzabifata nk'ukuri, ariko nushishoza uzibuka icyatumye wowe nawe mukundana, ubirenze amatwi wikomereze. Erega burya amahoni yose ntasobanura ava mu nzira, habamo n'ayo gusuhuza. Nubona utangiye kuvangirwa, utacyumva ibyo umukunzi akubwira, ukita ku magambo avuga ngo runaka yambwiye ngo, uzasubize amaso inyuma hashize, wibuke n'umuhuro urukundo ruganje. Mukomeze ntumurekure. Muzapanga imishinga myinshi, umukunzi w'ukuri nicyo kimuraza inshinga. Ibye si sheri ishushu, ibyo ni ibyo mu kirere. Ibye si wibuke kwifubika dore imvura irakubye, azakubwira ngo anura imvura iraguye. Mukomeze ntumurekure. Umukunzi ugukunda bihebuje ni wa wundi ugukebura wakosheje. Umunsi uzumva umutima utagucira urubanza kandi wamukoshereje, uzamenye ko uri mu murongo Satani agushakamo. Abanzi bazaba babonye intebe. Umukunzi si ukurata ubwiza gusa, umukunzi si ukwereka ko ibyo ari paradizo. Umukunzi si ukuraza kuri sitati, wibuke ko na se umuyapanya ishushanyijeho imbeba. Yewe umukunzi si nkugabiye isi n'abayituye. Dore umukunzi nyakuri. Muzaganira ku by'urukundo, amagambo meza aryoheye amatwi. Yego nibyo, bikomeza urukundo. Azakunda kuganisha ahazaza hanyu, imibereho, ibyo mukwiriye kugenda mukora, iterambere ry'iyo si yanyu mwembi. Umukunzi azakurobera ifi, akwereke uko afata indobani ayiroba. Umukunzi wagabiwe na Rurema, naza mu buzima bwawe ntazagenda. Azakwereka ibitagenda, hama mubikosore. Mukomeze ntumurekure. Inshuti zawe zizakubwira ko akubeshya. Bati umukunzi utari romantike ntacyo akumariye. Nuba usamara, uzisararanga ukunje isura, uti nanjye nkabikeka. Umuntu utansohokana ubundi ni umusirimu. Bazaguha ingero zabo isi yikaragiyeho. Bati murora unkwere ntavuye i Burayi, umukunzi we yagwije imari ni umushoramari, nawe uheze mu gikari nk'isahani yahiye urora umurusha ubwiza. Nutareba kure ngo wirinde guhubuka, ngo ubanze utekereze kuri murora unkwere, umukunzi afite iki cyumweru si we wo muri kiriya kindi, bucya ahinduranya. Ese ibirimo iby'umuriro bikomeza n'iyo imvura iguye? Mukomeze ntumurekure. Abenshi bazaguca intege. Nutabahindukirira bazarakara, bazakuvaho gake gake. Urwitwazo ruzaba twarakubwiye ntiwumva. Na murora unkwere azagusanga arira, akubaze ibanga wakoresheje ngo umugumane, nawe uti erega nta rindi banga ni mukomeze ntumurekure. Niba wegeranye n'umukunzi wawe, mufate mu biganza umwibutse ko umukunda. Niba kandi akuri kure, muhamagare cyangwa umwandikire ibyo bikuri ku mutima, umushimira ubundi wikomereze. Mukomeze ntumurekure. Yari afite impamvu nyinshi zo kugusiga, amagambo yabwiye yari menshi. Yakugumye iruhande abona abarenze, ariko yeretse abarenzwe ahitamo kugusanga. Nyamara hari abamushaka, mukomeze ntumurekure. Mukunzi, nubwo urugendo ari rurerure, Ariko dufatanyije tuzagerayo. Tuzanyura mu mabuye dukomeze, tuzahura n'amahwa tuzayakatira. Mukomeze ntumurekure. Urukundo si amacenga ngo dore aciye aha. Yewe si biracitse tuzabidoda, kandi si biracumbye tuziyenyegeza. Umuriro w'urukundo uhore waka, abababaye bazawota batore akabaraga, tube urugero rwiza rw'urukundo rutagira igoma. Ese nkubaze, ufite umukunzi? Mukomeze ntumurekure.